zisa mu kumirikira cya covid 19 polisi y'u Rwanda iributsa abaturarwanda izi ngamba nuko zizashyirwa mu bikorwa mu gihe cy'ibyumweru bibiri uhereye ejo tariki ya mbere Nyakanga ingamba zireba buri wese mu gihugu ingendo zirabujijwe kuva saa 12 z'umugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo kandi ibikorwa byemewe gukora bizakomeza ifunge saa 11 za nimugoroba gahunda rero nigera mu rugo saa 12 bose babireba polisi ntabwo izihanganira abantu batangiye kuvuga ko kugera mu rugo saa 12 z'umugoroba ari kare cyane bityo bakaba bateganya ko bazava ku kazi cyangwa bagakorera bakagorobereza muri karitsiye zabo ngo bategereje kubwira kugira ngo bari mu ngo zabo abantu barakangurirwa kutagira ingendo kudakora ingendo zitari ngombwa ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'uturere dutandukanye zirabujijwe uretse izizakorwa kubera impamvu z'ubuzima cyangwa za serivisi z'ingenzi icyakora imodoka zitwara ibicuruzwa zemerewe kugenda mu turere hose ariko ntizitware abantu barenze babiri amateraniro rusange harimo ubusabane ibirori bitandukanye byaba bibera mu ngo n'ahandi hose birabujijwe imihango yo gukwe irasubitse turasaba abaturarwanda bose kudatumira abantu gusurana guhindura ingo zabo tubari kuko ahuriye abantu benshi buri gihe ibyo byo kwiyongera byiyongera byo kwandura iki cyorezo no kujya kwirakwiza amashuri yose harimo kaminuza arafunze utubari turafunze ibikorwa by'imikino ngororamubiri ibikorwa by'imikino ngororamubiri za jimu birafunze ariko umuntu ukora siporo ku giti cye ahantu hanze iremewe imikino y'amahirwe irabujijwe pisine na za sipazi zizakomeza gufungwa ariko abacumbitse muri hoteli bashobora kuzikoreramo ariko berekanye ko bipimishije covid-19 ibikorwa by'inzego zikorera bizakomeza ariko buri rwego rukoresha abantu 50% bose kandi abandi bakorera mu rugo amasoko amaduka ubucuruzi bikorerwa mu dusantere bizakomeza gukora ariko hajya hasimburana umubare w'abantu 50% bw'abo gukoreramo umubare w'abitabira ikiriyo ntabwo ugomba kurenga abantu 10 icyarimwe naho imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30 imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zemerewe kubatwara ariko zigomba kurenza abantu 50% bijyanye n'imyanya zagenewe yo kubatwara moto n'amagare zemerewe gutwara abantu ariko bubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe ibikorwa by'ubukerarugendo birimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo bizakomeza ariko bubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid-19 kwambara agapfukamunwa neza guhana intera gukaraba intoki no kwirinda kujya ahateraniye abantu benshi ndetse n'ahantu hafunganye hatinjira umwuka uhagije ni inshingano za buri wese mu rwego rwo kwirinda kino cyorezo n'ikwirakwira ryacyo ingamba zihariye ziri mu mujyi wa Kigali n'utundi turere 8 ariko Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo Burera Gicumbi na Musanze mu ntara y'Amajyaruguru Rwamagana na Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba ndetse na Rutsiro na Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba ijya mbere inama zose zirabujijwe icya kabiri insengero zirafunzwe icya gatatu ibiro by'inzego za leta n'iz'abikorera cyangwa se public and private offices birafunze abakozi bazakorera mu ngo kereka abatanga serivisi z'ingenzi zibasaba ko kujya aho basanzwe bakorera abakoresha barasabwa kubahiriza ibwiriza kandi iri bwiriza rizasubiza ikibazo abantu benshi bajya bibaza kijyanye n'umuvundo w'ibinyabiziga mu gihe amasaha yo gutaha ageze cyane cyane ko byumvikana ko abantu benshi bazaba bakorera mu ngo zabo turatekereza yuko abantu bazaba bagenda ari bakeya icya kane resitora zemerewe gukora zizajya zitanga serivisi gusa ijyanye no gutahana ibyo bakeneye teka we nta muntu wemerewe kwicara muri resitora ngo afate ibyo byafatira ingamba zihariye ziri mu tundi turere 19 aritwo Gisagara Huye Muhanga Nyamagabe Nyanza Nyaruguru na Ruhango ko mu ntara y'Amajyepfo Gakenke na Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru Bugesera Gatsibo Kayonza Kirehe na Ngoma ko mu ntara y'Iburasirazuba ndetse na Karongi Ngororero Nyabihu Nyamasheke na Rusizi ko mu ntara y'Iburengerazuba icya mbere inama zikorwa imbonankubone physical meetings ziremewe ariko umubare w'abazitabira ugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwaho zakirirwa kandi abazajya bazijyamo bagomba kwipimisha covid-19 amasaha 72 mbere y'uko ziba icya kabiri
ibikorwa by'inzego za leta bikomeje gukora ariko buri rwego rugomba gukoresha abantu 15% by'umubare w'abakozi bose kandi abandi bakozi bakora mu ngo bakagenda basimburana icya gatatu restora na cafe zizakomeza gukora ariko ntizirenze abantu kwakira abantu 20% by'ubushobozi bwazo cyangwa aho zibakirira habugenewe icya kane insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zuje ibisabwa mu rwego rwo kwirinda COVID-19 zizakomeza kwakira abantu ku kigero cya 30% by'ubushobozi bwazo icya nyuma polisi y'u Rwanda ifite ubushobozi n'ububasha bwo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza ifatanyije n'izindi nzego kandi abazarengaho bazabihana hanyuma uko ingamba zagiye zifatwa n'ubundi hakunze kugaragara abantu bagenda bafatwa na polisi kubera kwica amasaha wari ubikomejeho ati polisi ntizihanganira umuntu uvuga ko saa 12 ari kare ese hari ingamba zidasanzwe polisi yabiteganya ku buryo saa 12 ejo abantu bazaba bageze mu ngo zirahari cya mbere nk'uko wabyumvise hari ibikorwa bigomba gufungwa saa 11 iyo rero polisi izakora n'izindi nzego irebe ko abantu bafunze kare za bizinesi zabo cyangwa n'ibindi bakora icya kabiri nuko abantu turabakangurira kugira ngo bakoreshe imihanda yose yari bakore gahunda zabo bamenye aho batuye n'aho bakorera bamenye ingeso yo kugira ngo babe bahageze icya gatatu ngira ngo twakivuze hari ibintu bigenda bivuga yuko abantu kujya mu rugo saa 12 ari kare bagombye kumva rero yuko ahubwo basabwa kugira ngo bagire kare hagaragara kubera yuko abantu bavuga yuko cyangwa se bibeshya yuko bazajya muri karitsiye bakagoroberezamo bya bindi bajya bavuga bati ariko bamfashe na indi hafi yo mu rugo ariko hari harenzeho iminota itanu irenze ku isaha 12 barenze ku mabwiriza